Nta zina rinini riba iwanjye. Mitsutsu ntabwo izina rinini. Ninde? Mitsutsu ntabwo izina rinini. Ubu ntabwo yakoze iwanjye. Mike. Ntabwo yakoze iwanjye. Mitsutsu. Ubu ntuwahize. Nsabe izina rinini. Nsabize yavuyemo. Nsabe aheruka gukina muri filime zawe ryari? Ntabwo ko umuntu adaheruka gukina bivuze ko aba yavuye muri. Aisha aherukamo ryari? Ariko kumara yanjye niyo yasohotse mu kanya arimo. Aisha arimo. Nsoro Nsabi. Nsabi we ari busy mu byiwe, ariko arahari. Mitsutsu. Ubona ukuntu we. Ntabwo umuzi? Ntabwo muzi. Ntaho ikibazo cyanyu kigeze, ugeze nawe izina waryibagiwe. Hari ukuntu udaheruka gukorana n'umuntu, ariko ukongera ukanamwibagirwa. Buriya twarakoranye, amaze igihe kinini tudakorana, ashobora kuba naramwibagiwe. Ntabwo umuzi se? Inde se? Mitsutsu. Ari inyumba nirinda kuvugaho kugira ngo umuntu ataza akavuga ngo namuvugiye izina cyangwa se nakoze iki. Uwo muntu simuzi, nyamuneka.